예고 예고 같아 해라. 왜 또 이잖아? 뭐 이제 그렇건 초보예. 누구나 림피트 코만데 니시. 아리코 비구나 나오이죠. 무지라 지르즈 카비스. 나 군다 아지라 쿠카지 아리코 이제 구하지라. 자 왔어. 체리. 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 사람이. 뭔가 투부간. ugomba kuko buri ibishoboka byose umwana ukamuzana tukamurera sibyo burese twahita tumuzana kakanya nta kibazo rwose twagakwi kuba twaramuzanye aho umunsi dushyingirwa eh nta kibazo buri atuzabanza nyine tuganize Marene oya Marene azabyo Marene sazanga kubyumva umwana nuwe ko ari uwacu nta kibazo ahubwo kanje ku kazi sibyo yego ndagukumagara neza kandi akazi keza nawe usigara mahoro yego rakoze ariko mana nyagasani nubwo nkeneye umugabo bwose nkaba mfite ibibazo bingana gutya ubu nkwiriye guteretwa na ja ubu se koko mwemerere cyangwa muhakanire biranshanze noneho pe Fabio, buza amahitamo pe. Ninde se kandi uri kumpamagara? Fabio. Fabio. Ninde uri kumpamagara? Umugenzi. Ngwino mu rugo nyine. Ja, ni wowe? None se kuja hano mu rugo bite? Ni amahoro? Isn't that what Nisa and his money is? Man, and your guest said, Rakosi Chan. You could have a question. I can love a Ikiraro rwose icyaka kiri hanze hanze hari ikizuba
أنا أقول ولكن هناك اشياء اخرى تتحرك وتتحرك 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 وتتح
ubushyizeho wenda uzajya uryama ariko ureke kunyagirwa cyangwa ubwo ari warayanywera nibinde ibati rimwe koko ye kana ryo ry'inkura imana ishora ushyire hariyo uzajya ugira utazajya ukomeza unyagira ibati rimwe n'ukuri kw'imana ntibinde koko n'ukuntu nari nzi kuri umukire ubu si ibati rimwe koko rizamara iki ufashe ibyo ngira iki ufashe iki ibindi tuzaba tubireba yewe nacyo ntibinde rimwe ahubwo ubwo reka mvureke ngende ariko uzarigure nzagaruka ndebe ko ari guse ena nzarigura ngo nyine nawe urampaye ngaho genda batirimwe nabyo ry'inkuru ubu sibundi rizamara ikinzi yose iri kuva yenda no kungwaho mukankosi rero aje nyankaye icupa nitahesha n'ubwo byose ni nk'apanze